Mbanje kubasuhuza, mugire ibihe byiza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo tugiye gukora indirimbo dukoresheje telefoni iyi ngiyi igendanwa. Telefoni igendanwa ni ukuvuga ngo hari uburyo bwinshi dukoramo indirimbo. Reka twumve nka sample. Umwana ndagukunda nkabura amahwemo. Yo ufite uburanga burenze, niyo mpamvu kuva nakubona sinkigoheka, mba nkigoheka, mba ntekereza we gusa, oh. Nkubona bwa mbere nabaye kuko uboswe n'amashanyarazi, oh, my love, oh. Kukuvugisha byarango, ariko nawe si wangoye kuko mwiza waranyakiye, wumva ku gace k'umutima wawe, oh my love, oh. Ariko ushaka kukwigarurira wese kuko nawe uri byose kuri nge, my love. My love. Ooh. Ariko ushaka kukwigarurira wese kuko nawe Mu by'ukuri iyi ndirimbo tumaze kumva, ndakeka ikoze neza, ikoze neza nubwo itanditse mu buryo bwiza, ariko irakoze. Noneho icyo tugiye gukenera utuntu tungahe? Tubiri. Tugiye gukenera icyo bita Notepad na Chrome cyangwa indi browser iyo ari yo yose ukoresha. Okay, noneho tugiye izi ngizi utazifite urazidownloadinga, zirazamo muri telefone yawe. Then urajya kuri Notepad, then nurangiza uze wandike amagambo y'indirimbo yawe ushaka gukoraho, then uyihe title. Ubwo njye wenda niyeranjije nandika gutya nkoresheje, nanditse nyine, nanditse nubwo bitanyuzemo neza, ariko ni ibi ngibi namanje kwandika. Then nawe uramanza wandike indirimbo yawe ufite. Okay. Then nurangiza urabona ko dufite indirimbo, ariko nta majwi dufite, nta kidufite. Noneho then urongera ugaruke ujye kuri Chrome, then nurangiza ujye hano handitse search, hano handitse search wandikemo suno.com, nurangiza ukore search ya suno.com. Okay, nurangiza ukande okay, urakora search, haraza browser imeze gutya nyine. Muri browser haraza ibintu bimeze gutya, aribyo bigiye gutuma dukora indirimbo. Kugira ngo noneho tubanye bwa mbere, utarakora subscribe, ukora subscribe kugira ngo n'izindi video tuzaba dusohora zaze zikugeraho ku gihe. Okay, Suno yacu iraza ifunguye gutya, then urakanda handitse sign up, then ukore account. Okay, sign up. Numara gukora sign up, barahita bakuzanira izi create your account, then uraza uhitemo hano handitse Google, hano ha kabiri, then uze uhitemo email yawe iyo ushaka kujya ukoresha kuri ino account ya Suno. Account ya Suno, urahitamo account yawe, then njye namaze kuyihitamo. Okay, maje kuyihitamo. Ukimara kuyihitamo, barongera bagufungurire account yawe noneho imeze gutya. Urabona ko ihise ihinduka, ije yabaye gutya, hajemo ntuza yawe. Urabona hano hejuru baduhaye iki? Imibare 50 ya wenda ka tuyite amacoin dufite tugomba gukoresha indirimbo. Dufite amacoin 50 zo gukora indirimbo. Nkwibutsa ko uru rubuga rukorera ku buntu kandi. Ruranishyuza. Wowe uraza ukanda hariya handitse create, then ukanda handitse custom, then by custom style and price, then nurangiza uhite ukanda hano, bahita baguha ahantu ho gushyiramo ibyo ushyiramo. Ibi birimo uraza ubikuremo. Tugendane, ibi birimo urabikuramo. Numara kubikuramo, wongere uze hano handitse notepad, then nurangiza uze wongere ujye kuri ya ndirimbo yawe wamaze kwandika neza, iyo ushaka uyikopiye. Numara kuyikopiya, urongera usubiremo, usubire muri ya account ya Suno, uze upastingemo bya bindi twebwe twari dufite. Nzabereka n'uburyo wakoresha ijwi ryawe rikaririmba ibi bintu wamaze gushyiramo hano. Reka dukomeze hano, uraza uhitemo injyana biraza kugendamo. Reka twenda twifashishe nk'iri ngiri rya gitari, gitari ariyo twifashisha, haba harimo n'ibindi byinshi, ushatse uranazivanga. Mwebwe mukore subscribe, munavuge kuri comment zanyu, muvuge ukuntu bimeze, then nzajya mbakorera kuri uru rubuga. Okay, then urabona ko ziri kwikora, haza indirimbo ebyiri ziraza gutwara nk'ibyo tubona twe twabyise amacoin. Uze urebe, dufite amacoin 50, urabona ko hahise havaho 10. Ubwo urumva ko indirimbo imwe itwara coin 5 n'indi igatwara 5. Umwana ndagukunda nkabura amahwemo, yo ufite uburanga burenze, niyo mpamvu kuva nakubona sinkigoheka, mba nkigoheka, mba ntekereza we gusa, oh. Nkubona bwa mbere nabaye kuko uboswe n'amashanyarazi, oh, my love, oh. Kukuvugisha byarango, ariko nawe si wangoye, kuko mwiza waranyakiye, wumva ku gace k'umutima wawe, oh my love, oh. Ariko ushaka kukwigarurira wese, kuko nawe uri byose kuri nge, my love. Okay, muri za zindi ebyiri, iyo ni iya mbere, reka twumve n'iya kabiri. Oh my love, ndagukunda kabura amahwemo, ufite uburanga burenze, niyo mpamvu kuva nakubona sinkigoheka, mba nkigoheka, mba ntekereza we gusa, oh. Nkubona aba mbere nabaye ngukuboswe n'amashanyarazi, oh. Okay, nibyo nakwerekaga ko ifite iminota 2. Then kuyidownloadinga noneho ngo ujye muri telefone yawe, urakanda turiya tudomo dutatu, urafata indirimbo, ukanda kuri turiya tudomo dutatu, urabona handitse download, barakwereka ngo audio and video. Nze nkwereke ukuntu bitandukanye, audio and video, then ni utuntu tubiri urakandaho, then weho hari n'ukundi urabona ko hano baduhaye video, baduhaye ko ifite iminota ingahe. Urabona imaze kuhagera, ifite mega 2, ifite mega 2. Weho rwose nimba urebye iyi video ukageza kuri uno munota, ufite inyota yo kumenya ibintu byo gukora indirimbo, ni ukuvuga ngo rero aha hantu wahageze, kora subscribe, then nimba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel. Tuzajya tukugezaho ibiganiro bizajya bigufasha. Okay, reka twikomereze. Urabona ko n'indirimbo bya ni bya videwo, indirimbo iza n'amagambo yiyandika muri screen yawe, Then iyo ukanze hano handitse video download, bihita byidownloadinga biri video. Okay, kandi ndaje tugucheckinge no muri telefone yacu ko indirimbo yagezemo rwose. Iyi boro uvuga ngo niyo wakoze indirimbo, njye narabitestinze, ugashyira muri radiyo nini nka ampuri, rwose ibivuga nk'indirimbo yakozwe neza neza, inonoseye neza. Urabona ko hano nk'ibi ngibi biba bivuga byiyandika, ivuga yiyandika, indirimbo ivuga yiyandika, iriho na logo imeze gutya. Okay, twebwe tugiye kujya gukora check, turebe muri file zacu ko noneho wakora iki, wakweditinga, ukauploadinga, ukayiha byose, ukayibiha nyine, ukeditinga, ugashyiraho amashusho bisanzwe. Urajya muri file zawe, nimba ukoresha Android urajya muri file, then nimunakenera nazabakorera n'indi video igaragaza bizi. Hano urabona ko byagaragaye, nari ndi kubabwira nti nabakorera n'izindi video zigaragaza uko babikora muri mashini. Ngibi hano iza audio nani, iza video ya audio nazo ngizi hano, urajya download. Rwose nimba warebye video kugeza hano, ufite inyota yo kumenya ibi bintu, yo gukora subscribe, then ukore na share, ukore comment, ukore like. Then dore ngizi indirimbo nzahirika. Nukenera n'ukuntu umuntu wakweditinga bisanzwe, ukeneye gukoresha izindi application. Oh my love, ndagukunda kabura amahwemo, ufite uburanga burenze, niyo mpamvu kuva nakubona. My love, ariko shaka kukwigarurira wese kuko Ok, ndakeka uranyuzwe. Weho icyo ugomba gukora ni ugukora subscribe, tukaba tubana mu zindi video zikurikira. Turi kumwe mu zindi video zikurikira. Ciao ciao.